Umuvugo: muze turwanye ibiyobyabwenge. Reka nangire mbasuhuza, ndaje ndangurura ijwi ryanjye kandi ndaje mvugana namwe, mvuga ibisenya umubiri wanyu, ibyo byitwa ibiyobyabwenge. Mwe mubikeka kuba umunyenga n'abantu niko mubyita, ibyo bibatera guta umurongo n'imico myiza ntimugatinye kumena ibanga, mukabisandi mugasizora, mukaba amatende mukaba mwahitana n'abantu, ibyo byitwa ibiyobyabwenge. Bimwe bitumurwa bitaba, ibindi byinjizwa n'inshinge zimwe zisanzwe z'abanyamahanga, no kubishoreza barabishoreza, bw'ubwenge hakaba ubwangwe. Hehe kwibuka ejo hazaza, hehe kwerekeza amashuri, hehe kubaka no hehe kwibuka undi mushinga. Dore gutesha umutwe ababyeyi, dore gutenguha abakuku, dore gutaha usanga igisimba uvuze ugasimbuka ugahonda. Muze twese dufate ingamba zo kurwanya ibiyobyabwenge bye guhekura u Rwanda. Tureke kubinywa no kubitunga no kubishyira aho tubibonye. Burya abashinzwe umutekano iyo tubabwiye ababinyoye cyangwa umuntu ubicuruza, ni umuganda tuba dutanze mu kubirwanya byo gatsindwa. Yari umusizi.